kubasaba cyo tubakunzi ba Pilot Rwanda aho muherereye ku isi hose bifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'ibisanzwe Pilot Rwanda agenda bagezaho breaking news by'umwihariko muri showbiz ya hano mu gihugu cy'u Rwanda mu myidagaduro bagenda bagezaho amakuru yose bagenda avugwaho by'umwihariko ku butaka bw'u Rwanda nk'uko nabagejejeho irushanwa rya Miss Rwanda 2020 ryarangiye ryegukanywe na Miss Chuti Divine Muheto mbibutse ko ubwo byose byabaga abanyarwanda benshi bari bashyigikiye uwitwa Kayumba Darina umukobwa mwiza umukobwa wirabura umukobwa w'umunyarwanda kazi nk'uko n'undi n'abandi barabanyarwanda kazi Kayumba Darina rero yarakunzwe cyane n'abatari bake by'umwihariko kubera ubuhanga yagiye agaragaza mu rushanwa rya Miss Rwanda 2022 yegukanwe na Miss Chuti Divine Muheto mbibutse ko nubwo yegukanye ikamba rya Miss Rwanda Muheto byaje kurangira afungishije uwari umuyobozi wa Rwanda Inspiration Backup akaba ari Prince Kid yaje gufungwa ngira ngo ibyo byo murabizi kandi amakuru yose nkomeza kugenda nyabagezaho gatanu kuri gatanu tuvuye ku bya Prince Kid rero reka twigarukire ku bya Kayumba Darina ndetse na Miss Nchuti Divine Muheto Kayumba Darina na Muheto bari bahatanye ku ikamba navuga ko aribo babiri bari bahatanye ku buryo bukomeye cyane nubwo Kayumba Darina yabaye igisonga cya kabiri nabi igisonga cya mbere Maurite akaba yarabaye igisonga cya mbere ariko Kayumba Darina yari umwe mu bahabwaga amahirwe uyu Kayumba Darina rero akoza gashya akoza amateka atarigeze akorwa n'undi misi mu gihe gito akaba yujuje abafollowers bagera ku 100,000 wabikoze ni Miss Rwanda 2020 akaba yabikoze ariko nk'uko mubizi Kayumba Darina we abikoze mu buryo budasanzwe ndetse akaba ataregukanye ikamba rya Miss Rwanda agatanga Miss kwegukana akugahigo ko kuba afurowingwa n'abantu bagera ku 100,000 mu gihe gito akaba yuje abantu 100,000 mu gihe uwo bari bahatanye muri iri kamba rya Miss Rwanda 2022 ndetse akanegukana iri kamba ubafite abamukurikira ku rubuga rwa Instagram bagera ku 59,000 bigaragaza ufite audience nini nawe ukunzwe n'abatari bacyane mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa ushyigikiwe na benshi ibi ni ibintu abanyarwanda benshi bakomeje kwibazaho ndetse bakomeza congratulations Kayumba Darina ugize abamukurikira 100,000 ibikaba bifungura amarembo mu buryo budasanzwe by'umwihariko hano mu gihugu cy'u Rwanda amakampani akaza akabasinyisha bakabona kayabo k'amafaranga Kayumba Darina rero congratulations kuri aka gahigo ukoze ni ukuvuga ko mu by'ukuri mu minsi utaruza abafollowers 100,000 wa minsi bose babaye Miss Rwanda ni Miss Rwanda 2022 Miss Chuti Divine Muheto no kuvuga ko rero Darina arabimutanze kandi Kayumba Darina se yukanye ikamba rya Miss Rwanda 2022 tuvuye kuri inkuru rero Pilot Rwanda rekanyarukire ku nkuru yanditswe n'ikinyamakuru Inyarwanda abantu benshi bakabyibazaho ni inkuru ivuga kuri The Ben ngira ngo muramuzi ni umunyarwanda barizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba akora indirimbo ndetse akaba akunzwe n'abatari bake The Ben rero yambitse impeta umukunzi we Miss Uwicyeza Pamela bibutse ko ari mu bakobwa bahataniraga ikamba rya Miss Rwanda 2019 yayimwambi kiye Maldive ni umuhango abanyarwanda benshi bakurikiye bitewe n'uko amavideo yagiye aca hirya no hino ku mbangurayambaga Pilot Rwanda ho nakomeje kugira bibagezaho ngira ngo murabizi ko iby'imyidagaduro byo udakurikiye Pilot Rwanda ntacyo wamenya reka rero mbagezeho inkuru yanditswe n'ikinyamakuru Inyarwanda kibaza kiti ameza abayarindwi The Ben yambitse beta Uwicyeza Pamela abahanga bavuga iki ku gihe gikwiye gushyira umuntu asabiye undi ku karubanda kugira ngo ko bazabana ibi ni ibintu tugarukaho muri inkuru nyuma yuko babisesengwe bibaza bati ese The Ben byarageze bite baba barashwaye bimeze bite reka tugaruke kuri inkuru yose uko yakabaye Mugisha Benjamin uzwi nka The Ben cyangwa Tiger B ameza abaye arindwi yambitse impeta umukunzi we Uwicyeza Pamela wamamaye mu ruganda rw'imideri n'amarushanwa y'ubwiza hari ubwo uzumva abantu bibaza ku bukwe bwabo ariko se muri rusange igihe gikwiye cyo kumara umuntu yambitswe impeta kingana gute
Kuwa 17 Ukwakira 2021 nibwo The Ben yasabye ko yazabana na Uwicyeza Pamela, undi arabimwemerera. Uyu muhanzi aboneraho amwambika impeta y'ineguza. Amezi akaba yarindwi nta bukwe barakora, igihe gisa nk'aho ari kinini mu buryo busanzwe mu Rwanda. Ibi The Ben yabikoze nyuma yo gutaha ubukwe bwa mugenzi we Medi, banyuranye mu bihe bitandukanye kuva mu buto bwabo. Guhera icyo gihe hakomeje gutegerezwa ubukwe bwe n'uyu munyamideli ufite inzu yitwa Fly Mama Africa, wananyuze mu marushanwa y'ubwiza ya Miss Rwanda 2019 ari na umwaka, kandi urukundo rwabo rwatangiye kuvugwa. Kuri ubu ahunyuze hose usanga bibaza igihe ubukwe bwabo buzabera, bamwe ugasanga bavuga bati buri vuba, abandi ukumva bavuga ko bwatinze. Ariko rero uretse mu Rwanda umuntu yambika undi meta nimugoroba mu gitondo ubukwe bukaba, ubundi abahanga muri ibi bavuga iki ku gihe gikwiye. Ibyo nibyo rero Inyarwanda nyeshi inkuru yagerageje kubegeranyiriza. Twihuse cyane, abahanga bagaragaza ko kugira igihe kinini mbere yo gukora ubukwe warambitse umukunzi wawe meta ari byiza, kikaba ari igihe gishobora no kugera ku mezi 18 uhereye igihe wambikiye meta uwo mwemeranyije kuzabana. Muri iki gihe abakundana babona umwanya wo gutuza bagategura ubukwe bwabo neza nta bibazo, ari nako bamenyana nta kibirukansa, kimwe no gushyira ikintu cyose ku murongo. Amezi 13 cyangwa umwaka kikaba ari cyo gihe usanga abakundana bakunze kumara nyuma yuko bemeranije ko bazabana ku karubanda. Ibi bikorwa cyane mu bihugu byo hanze nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iki kikaba ari gihe gifatwa nk'icyiza cyane ko ababarizwa muri ibi bihugu usanga ibihugu batuyemo atari byo bakoreramo ubukwe, kandi baba barabonye umwanya wo kumenyana. Dore ko kandi akenshi usanga nyuma yo kwemeranya kuzabana bahita batangira no kubana mu nzu imwe. Mu gihe abakundana biyemeje kubana biri munsi y'umwaka, haba hari impamvu zinyuranye, ahanini ziba zirimo kuba bari bamaze igihe bakundana urukundo rwabo rutarigeze rumenyekana, bakabishyira hanze begereje kurushinga. Aha ariko umwanya wo uba warafashwe mbere, nanone kuba bamenyanye mu gihe gito bagahita biyemeza kubana mu gihe kiri munsi y'umwaka, na gihe babona cyo kumenyana ngo burumwe yitegure ibibazo azahura nabyo mu rushako rwe bitewe n'umuryango yashatsemo n'inshuti z'uwo bari mu rukundo n'ibindi bishobora gusenya ingo. Kuba abantu bashobora gushyingiranwa mu mezi ari hasi ya 6 iki gihe bwo kubasha kubona umwanya w'imyiteguro y'ubukwe biba bigoye, buba budafatika ku buryo amahirwe yo kuba bwiza biba ari ku kigero cya 19%. Nk'uko inararibonye mu gutegura ubukwe no mu by'urugo zibivuga, kwambika impeta kenshi ugasanga ubukwe buhise buba munsi y'amezi 3, usanga biterwa n'igitutu cyo kuba umwe yaba yarateye undi nda ndetse ikaba ari imvutsi n'ibindi bibazo binyuranye. Duhereye ku byo imiguke n'abaganga mu byingo mu ruhando mpuzamahanga zitangaza, kwambika umukobwa impeta mukamara igihe kinini mutarabana biba byiza kuko bitanga umwanya wo gutegura ubukwe no kumenyana byisumbuyeho, cyane ko muba mwarateye intambwe iganisha ku kubana buri umwe abizi. Mu bihugu byinshi amezi 13 akaba ariyo biba bitarengeranye kandi bitari no hasi cyane, bivuze ko The Ben wanabaye akanatembera mu bihugu binyuranye by'amahanga cyane cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, igihugu abarizwamo, kuba amaze amezi 27 nta gitunguranye yiyongeje n'ikindi gihe kuko akiri mu murongo w'abandi. Nubwo nanone umuhanga yagize ati ibitinze birapfa, ariko nanone undi yunze mati yitonze ikamishashi.
Gira ngo nkuko mubyumva neza neza tukaba dusomye iby'abahanga ndetse tugasesengura iby'abahanga bavuga ku bijyanye no kwambikana impeta, umuntu akaba yakwambika impeta umukunzi we hagashira igihe kinini batarabana, icyo bisobanuye kuri The Ben. Rero gira ngo nkuko mubyumva igihe kiracyahari, abantu bari bakomeje kwibaza bati ese The Ben azarongora ryari, bimeze bite? Nkuko mubyumva ntabirenze nkuko bakunze kubivuga. Pilot Rwanda rero ngena bageza amakuru menshi agiye atandukanye, rero utarakanda subscribe yikande kugira ngo ugikomeza ubone amakuru tasanga handi. Murabagaciro ndabakunda cyane, brace up.